Kuri wa gatanu abasirikare n'abapolisi baturutse mu bihugu 11 bya Afrika basoje amasomo yo mu rwego rwo hejuru mu bya gisirikare ndetse n'umutekano. Minisitiri w'ingabo mu ijambo rye yasabye aba basoje amasomo kurangwa n'ubushishozi, cyane ko kuri ubu ibyaha bisigaye byarahinduye isura. Abasaba nanone ko aya masomo bayakoresha mu guha Afrika ndetse n'akarere ishusho nziza ku ruhando mpuzamahanga. Aya masomo azabafasha uretse mu kwiyongera ubumenyi no kureba ibintu neza, ahubwo kwisuzuma ndetse no kwishimira uruhare rwanyu mu guha agaciro akarere ndetse n'umugabane wa Afrika muri rusange. Bamwe mu basoje amasomo bavuga ko aya masomo bahawe azahindura byinshi mu kazi kabo ka buri munsi. Bakavuga ko azabafasha mu gusobanukirwa n'ubwoko bushya bw'ibyahungabanya umutekano w'abaturage. Ubumenyi twahawe bwadufashije gusobanukirwa n'ibihungabanya umutekano w'abaturage, harimo iterabwoba n'ihindagurika ry'ibihe. Nk'abashinzwe umutekano rero tugomba gusobanukirwa n'ibyo bintu, kuko tutabyumva ntitwashobora kurinda abaturage. As it is required in our communities. Ku itariki ya 23 z'ukwezi kwa 7 umwaka wa 2012 nibwo Perezida wa Repubulika yatangije amasomo ku rwego rwo hejuru ya gisirikare. Aya yasojwe akaba cyari icyiciro cya 5. Kugeza ubu muri iki kigo hakaba amaze gutambuka abanyeshuri bagera kuri 598 baturuka mu bihugu bitandukanye ku mugabane wa Afrika. N'abasirikare 46 baturutse mu bihugu 11 byo ku mugabane wa Afrika, aho basoje amasomo yabo mu rwego rwo hejuru mu bya gisirikare ndetse n'umutekano. Akaba ari amasomo rero yaberaga ahangaha Nyakinama mu ishuri rikuru rya gisirikare.